ikigo mpuzamahanga cy'abanyamerika, igihangange muri serivisi za interineti n'ubucuruzi bushingiye ku iyamamaza rikorewe kuri interineti ndetse na serivisi zihambaye za mudasobwa. Hashize imyaka 16 abasore babiri b'abamenyi bakomeye ba mudasobwa bahinduye isi kabuko tuyibona uko mu birebana n'ikoranabuhanga. Larry and Sergey always had this kind of irreverence as part of their attitude, which is what made them so creative. Babonaga ibintu kimwe ku ngingo yo gukusanya amakuru yose ashoboka kandi akaboneka kuri buri umwe muri twe hakoreshejwe imbaraga z'ikoranabuhanga. Mu rwego rwo kugwiza abantu basura internet, imikorere ya Google irasa n'iteye ubwoba. Google knows a lot more about us than we know about them. Do you know how Google's using all the information it collects on you? Google isa naho izi byose kuri twe. Banatera urwenya ko uramutse ukeneye nimero ya telefone y'umukobwa mwahoze mwicaranye muri bus wayishakira kuri Google. Nyamara Google ifite intego ivuga ngo don't be evil, ntubikibi ku bandi. Inyubako ikorerwamo n'iki kigo mpuzamahanga gikomeye gutya ahitwa Silicon Valley ndetse n'urubuga rwa internet rwacyo bigaragaza intsinzi ikomeye yabayeho mu mateka y'isi. Isosiyete ikomeye kurusha izindi ku isi. Abasore babiri bubatse Google bubatse ubwami bw'ikoranabuhanga buremereye kurusha Coca-Cola. Google ni rwo rubuga rwa internet rushakirwaho amakuru rukoreshwa kurusha izindi zose ku isi. Buri munsi Google ishakirwaho ibintu bingana na miliyoni 250. Igikorwa cy'indashyikirwa. Mbahaye ikaze mu kiganiro sobanukirwa. Ndi Ismael Mwanafunzi. Byose bitangirira mu burengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri California, hafi ya San Francisco hari kaminuza nziza yitwa Stanford University. Kaminuza imeze nk'izindi kuko amasomo yitangirwamo ndetse n'ibikorwa bya buri munsi bihakorerwa ni nk'iby'ayandi makaminuza yose. Gusa abahanga nibo bemererwa kuhiga. Stanford yanizemo abantu bakomeye nka David Filo wavumbuye yawo. Muri Stanford kandi niho hahuriye abasore babiri b'imyaka 22 y'amavuko bigaga ibirebana na mudasobwa, bari banabisobanukiwe cyane. Turi muri 1995. Sergey Brin uvuga ko bimukira b'Abarusiya yageze muri Amerika afite imyaka 6 y'amavuko, umwana w'umuhanga mu mibare. Larry Page mugenzi we yari umwana utuje cyane usa n'umunyabwoba. Isi umubyara yari umuhanga cyane mu bumenyi bwa mudasobwa. Niwe wize kaminuza wenyine mu muryango wabo. Muri kaminuza ya Stanford niho abasore babiri bajagajaza internet bashakamo ubumenyi bushya kandi buteye imbere kurusha ubwariho. Mu buzima busanzwe abasore bitwaraga nk'abanyabumenyi ku buryo butandukanye n'ubw'abandi banyeshuri. Barakoraga cyane ku buryo bararaga mu mabiro yabo. Niba barararagaho bakoreraga ubushakashatsi nuko bashakaga guhimbura urubuga rwa internet rushakishirizwaho cyane, icyo bita moteur de recherche, ruzajya rutanga amakuru ahagije ku buryo bwihuse mu bihumbi by'amapaje ya internet bibaho. Bashakaga gukora programme ya internet ibika imbuga zose za internet ikazitanga igihe bisabwe mu buryo bwihuse cyane. Byari bishya mu mikorere ya internet. Iki gitekerezo nta muntu n'umwe wagifataga nk'igifatika cyangwa icyabyara umusaruro. Muri kaminuza ya Stanford hari haranyuze abantu benshi b'abahanga kandi bavumbuye byinshi ku buryo nta n'uwari guha abana $1 na rimwe nk'ubufasha. David Wise, umunyamakuru wanditse kuri Google bwa mbere, azuko aba basore batangiye. Alors ce qu'on leur a dit c'est écoutez, abantu barababwiraga bati niba mwumva mwizeye, niba mwumva mufite ukwizera, ngaho ni mushinge societe yanyu. Nta muntu wizera icyo gitekerezo cyanyu, nta muntu bizeye. And no one else believes in you. Gusa umuntu umwe yemeye kubizera. Umwe mu barimu babigishaga muri Stanford, uyu mushoramari witwa David Cheriton, mu 1998 yemeye gushora ibihumbi 200 by'amadolari mu mushinga wa Larry Page na Sergey Brin wo gushinga urubuga rwa internet ruzajya rushakishirizwaho kandi bakarugira ubucuruzi. Ndatekereza ko ikoranabuhanga ryabo ari ryo ryankuruye. Imbuga za internet zari zirimo gukura cyane kandi zikorerwaho ubushakashatsi, nta bushobozi zari zifite bwo gutanga ibisubizo bihamye. Bivuze ko ibyo Larry na Sergey bari bavumbuye byari ntagereranye. Byongeye nticyari igitekerezo gusa, kuko bari barubatse urubuga rwa internet rushakisha rutagereranye. Ce que Larry et Sergey avaient trouvé avait une valeur inestimable. Uyu yahise anatangira kubahuza n'abandi bakire banatangiye kubaha amafaranga. Iki gihe aba basore nta na konte bagiraga muri banki. Ku itariki ya 17 Nzeri mu 1998 abasore bashinze societe ku mugaragaro bayandikisha mu mategeko.
ntabwo yari ifite isura ya Google, nta nubwo yitwaga Google. Byabatwaye igihe kinini kwibonera izina. Muri kaminuza abantu bari batangiye kubinuba kubera kubarira izina bakwita societe yabo itari ifite uyitayeho. Bose babonaga abasore basa n'abatigiye. Abasore bashakaga guha societe yabo izina ry'umubare munini ubaho ku isi. Batekereje amazina nka mille.com, million.com, milliard.com n'ayandi. Bashakaga kwita societe yabo umubare kuko bari baravumbuye uburyo bwo gushakisha ibintu byinshi kuri internet mu gihe gito. Sergey Brin yaje kwibuka ko umubare munini wa ku isi witwa Google, byandikwa nka G na O ebyiri na G na O na L ndende. Gusa abasore ntibari bazi uko byandikwa, maze biyandikira nk'uko Google yanditse ubu nyine. Banamaze iminsi batazi ko bakoze ikosa mu myandikire ya Google. Aho babimenyeye babirekeye uko. Iyi igomba kuba ari nayo mpamvu Abafaransa bayita Google. Uko urubuga rusa ku isura byakozwe na Sergey Brin. Google yahise ijya mu mvugo zacu za buri munsi kuko kuri ubu icyo tutazi turagugoringa. 629,000 results. Wow. And all this time I thought Googling yourself meant the other thing. Google yari imaze kubona izina ariko isigaje ikirango cyangwa se logo. Mu gutekereza kwinshi no kwifashisha ababisobanukiwe, aba basore babiri bahisemo gushushanya umuntu cyangwa se umugabo kuri O ya kabiri muri ebyiri zigize Google. Babikoze mu iserukiramuco ryiswe Festival de Burning Man. Kuva iki gihe buri mwaka kuri logo cyangwa se ikirango cya Google bagenda bagira akantu bongeraho bitewe n'ikigezweho nka Noheli, Bonane cyangwa se amaserukiramuco akomeye ku isi. Mu gutegereza ko societe ibona abakunzi n'amafaranga, abasore bahise bakodesha inzu nto ahitwa Monroe Park hafi ya Stanford. Google kari agasosiyete gato cyane kari kazwi mu mujyi wa Silicon Valley honyine. Iyi nzu bayujujemo za mudasobwa kugera no muri dushe. Google nta mafaranga yari ifite ndetse yari inafite guhuzagurika nk'utundi dushinga duto twose tugitangira. Mary Sameer niwe muntu wa mbere wahawe akazi muri Google. Yari afite imyaka 20 y'amavuko, kuri ubu ni vice presidente wa Google. C'était très marrant à l'époque. Byari byiza cyane muri kiriya gihe. Societe yari ntoya cyane kandi twari dufite n'akajagari kenshi. Gusa twari tuzi neza icyo dushaka mu gukusanya amakuru ameze neza ku isi hose. Vuba cyane Google yahise yigaragaza. Abasore bahita bava mu ishuri bajya gushyira imbaraga mu mushinga. Mu mezi 18 yonyine Google yahise urubuga rushakirwaho amakuru rwakoreshwaga n'abantu benshi ku isi. Google yabonekaga mu ndimi 15 ku isi hose. Yahise ica kuri Yahoo, AltaVista na Lycos zari zimaze iminsi. Buri wese yakoreshaga Google kuko bari bamaze no gushyiraho uburyo bwo kohereza email kuri Gmail. Bari bafite Google News, Google Map na Google Earth. Hari hasigaye hatekerezwa uburyo bwo kubona no gushyira video kuri Google. Ari nabwo hatekerezwaga YouTube. Mu kwa karindwi mu 2006 abantu bashyiraga video 6,500 kuri YouTube buri munsi. Hahise hanashyirwaho uburyo bwo gufungura urubuga rwa Google n'izirushamikiyeho kuri telefone ngendanwa. Amasezerano hagati ya Google na Apple nayo yarasinywe, maze muri za iPhone hashyirwamo Google. Urubuga abasore babiri bitekerereje bagahimba izina bakaryandika nabi, urubuga rwabo rwari rutangiye kumenyekana ku isi nzima. Abaherwe n'abahanga mu ikoranabuhanga batangiye kurumenya. Bill Gates, umwami wa Microsoft, ashya ubwoba. Yaganiriye n'umunyamakuru wanditse igitabo kuri Google, Ken Howlett. I said, Mr. Gates. Naramubajije nti Bwana Gates, ninde uguteye ubwoba mu bo mukora bimwe? Nakekaga ko agiye kumbwira Apple cyangwa undi wundi mu bihangange. Gusa yambwiye mu magambo make ati hari abasore numva ntinye barimo bava muri ikoranabuhanga Microsoft itigeze itekerezaho. Yari afite ubwoba ko mu myaka iri imbere abantu bazaba bategetswe gukoresha Google kuko ari rwo rubuga rufite ikoranabuhanga rikomeye ruzaba ruhari. Iki gihe Microsoft yari ifite yitwa Bing, nk'urubuga rushakishizwaho nka Google. Google, umwami mushya wa internet, yahise itangira guha akazi aba engineer bakomeye ku isi, banagura ibyapa muri Silicon Valley bamamarizaho urubuga uyu munsi ruri muzamamaza kurusha izindi ku isi. Mu 2001 Google yatwaye igihembo cya mbere mu bihembo bya Oscar by'imbuga za internet.
intsinzi ya mbere mpuzamahanga kuri Google. Kuri iyi nshuro abasore bato babiri Sergey Brin na Larry Page bashoboraga gutangira kwifata nk'Imana y'u Rwanda. Biragoye gusobanura iterambere nk'iri mu gihe gito gutya. Ubundi hatangira gukorwa imbuga za internet zishakishirizwaho, abantu babonaga ari igitangaza kuko bandikaga ijambo mu rubuga nka Alta Vista bakabonamo ibisobanuro bigera ku bihumbi, bakishakiramo icyo bashaka. Nyamara hashize igihe batangiye kwinubira ko mu bisobanuro ibihumbi babona iyo banditse ijambo muri Alta Vista batabonamo iryo bashaka. Imbuga za internet zishakishirizwamo za mbere ya Google nka Alta Vista na Lycos byari bigoye kugira ngo zibone. Ntabwo washoboraga kwandika Alta Vista muri Alta Vista ngo ibone igisobanuro cyayo. Google yashoboye gukora ku buryo wandikamo ijambo ikaguha ibisobanuro by'ingenzi bifite agaciro kanini aho kuguha buri gisobanuro gikekwaho kuba ikiryo jambo. Ubu buhanga bukoranye ibanga rirenze irikoze muri Coca-Cola. Ikizwi nuko Google ari urubuga n'igikoresho cya internet gikaze ku isi ku buryo ishobora kubika miliyari 8 z'imbuga za internet. Google yashoye miliyari n'igice z'amadolari mu kubaka ikigo cya rutura kibitsa magana y'ibihumbi by'amaserveri akoreshwa mu ikoranabuhanga ryayo. Ubundi Google twirirwa tuyikoresha ku buntu. Aha, wakwibaza uburyo iyi sosiyete yunguka amadolari angana gutya. Louis Monnier, Umufaransa uri mu nararibonye za internet kuko ari we wavumbuye urubuga rukora nka Google rwa Alta Vista. Gusa Google ikimara kuza uyu rubuga rwe yahise aruta ajya kwisabira akazi muri Google. Pour comprendre comment Google arrive à générer cet argent, il faut comprendre ce qui existait avant. Mu kumva uburyo Google yabonye amafaranga angana atyo, ugomba kubanza kumva uko bakoraga mbere. Amakompanyi akomeye yatangaga amafaranga menshi akamamazwa mu mapublicité yabangamiraga bose. Hanyuma Google yabonye ubundi buryo bwo gukora publicité nto ariko zigera kubo zigenewe. No kuvuga ko ubucuruzi buto nka boutique yo muri quartier yashoboraga kwishyura amafaranga make cyane ikamamaza ku buryo ibintu byabo bimenywe n'abantu bake ariko babikeneye. Peuvent se payer un tout petit budget de publicité qui leur donne accès à exactement aux gens qui seraient intéressés par leur publicité. Hahise hashyirwaho uburyo bw'uko uzajya wandika ijambo muri Google urishakira igisobanuro maze iburyo hakaza igisobanuro cyaryo, ibumoso hakaza udupublicité twinshi dufite aho duhuriye n'iryo jambo washatse. Ba nyirayo amapublicité rero baba bishyuye kugira ngo bagaragare kuri page ya mbere ifunguka kuri Google. Amafaranga bishyura yiyongera iyo ukiritse cyangwa se ukanze kuri iyo publicité niyo waba utabishaka. Kubera ubu buryo mu mwaka wa 2012 Google yinjije miliyari 9 z'amadolari nk'inyungu. Mu mwaka wa 2012 kandi Google yabarirwaga ingengo y'imari ya miliyari 140 z'amadolari, iruta kure cyane Coca-Cola. Ibinyamakuru nka Wall Street Journal byahise bibona inkuru nshya zo kwandika. Ibinyamakuru muri Amerika no ku isi yose byatangiye kujya byandika amazina ya Larry Page na Sergey Brin nk'impuzanyito y'ubukire n'iterambere. Abasore bari babaye abaherwe bakiri abana. Dennis Neely wari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Forbes magazine gisanzwe gikora intonde z'abaherwe ku isi, yafataga aba bana nk'abakire bafite aho batandukaniye cyane n'abandi bakiri uyu mugabo w'umufite. Kuba bari abasore b'igikundiro avuga ko nabyo biri mu byabazaniye amafaranga. They ended up becoming billionaires and they now sont devenus milliardaires. Babaye abanyamamiliyari babarirwa muri miliyari 30 z'amadolari kandi baracyari ingaragu. Reba intare zabayeho muri Silicon Valley, urugero nka Bill Gates, ni umuhanga, ni umukire, gusa iyo umurebye ubona hari icyabura. Agaragara nabi, ntabwo ari umuntu wakwifuza gusa nawe, wakwifuza kugira amafaranga nkaye ariko ntiwakwifuza gusa nawe. Mu gihe bari abasore arabi igikundiro, bateye neza, bambara udupira turutwa n'imibiri yabo kandi bagendana n'abakobwa beza cyane. Alors que ces gars, ils sont cool, ils sont chics, ils s'habillent tout en noir, leurs muscles dépassent de leurs t-shirts moulants, ils sortent avec des femmes absolument sublimes. Ubuzima bwite bw'abasore bwatangiye kwinjirwamo n'ibitangazamakuru. Mu mwaka wa 2004 wonyine amafaranga Sergey Brin na Larry Page bari bafite yabemereraga kubaho badakora. Bari basigaye bakoresha abakozi 3,000 mu biro bya Google ahitwa Mountain View. Icyicaro cya Google cyo cyitwa Googleplex. Abakozi 3,000 bose babonera ku kazi kabo ibisa n'ibyo babona iwabo mu ngo, kuko icyicaro cya Google gifite byose umuntu yakenera no kwiyogoshesha biyogoshesha imbere mu kigo.
hari abakozi bakora amasaha 24 kuri 24 bibera muri Google Plex ubuzima bwose. Ubuyobozi bwa Google bwahisemo gukorera abakozi buri kimwe bakenera kugira ngo batange umusaruro. Uhawe akazi muri Google wese niyo yaba ari umutetsi agomba kuba ari mu bambere ku isi bazi kubikora neza mu rwego rwo gutuma aba Googlers nkuko bita abakozi ba Google bakora akazi kabo neza. Bituma benshi bifuza kuba bakorera ikigo nk'iki. Buri mwaka Google itegura amarushanwa agenewe abahanga mu ikoranabuhanga ndetse no gukoresha mudasobwa utsinze agahabwa akazi. Mu 2012 abahanga 15,000 bahataniye gutsindira irushanwa. Nyuma yo gutsindira irushanwa mu gukora programme za mudasobwa uwatoranijwe arongera agakora ibindi bizamini bigera ku 8 baba bashaka guhakaza abahanga ba mbere ku isi ndetse no guhimba udushya. Nk'urugero programme ya Google yitwa Google Earth igaragaza amakarita y'ahantu runaka, uwayihimbye yitwa Shikai Ohazana ari mu ntiti za Google. Nawe yabonye akazi kubwo gutsindira irushanwa. Gushaka kuba bambere muri byose bakora byagiye biteza Google ibibazo mu bihe bitandukanye. Mu rwego rwo gushaka gutunga amakuru menshi ku isi, Google yafashe ibitabo miliyoni 15 ibishyira kuri internet, igikorwa cyateje benshi amagambo by'umwihariko abayobora isomero ry'igihugu mu Bufaransa. Jean-Noël Jeanneney uyoborera isomero yarashyigikiye cyane abantu bajyanye Google mu nkiko kubera gukoresha ibitabo by'abandi nta burenganzira. Ils se sont emparés des ouvrages sous droit qui ne leur appartiennent. Binjiye mu bitabo bitari ibyabo batabyemerewe, batangira kubishyira kuri internet babwira abanditsi ngo ibi dukoze bizabashimisha kuko bizatuma mugurisha cyane, kandi nibitabashimisha muzatubwire tubikureho. Ibyo no kubangamira uburenganzira bw'ubwanditsi. Ndatekereza ko iryo ryabaye ikosa rikomeye kuri Google kandi ryagize uruhare mu kwangiza isura yabo. Un effritement de son image. Mu Bufaransa itsinda ry'abanditsi rya La Martinière ndetse n'abandi banditsi bo mu Budage no muri Amerika batangiye gukurikirana Google mu nkiko. Google kandi yaregwaga kwinjira mu buzima bwite bw'abantu kuko bigeze gufata imodoka bazishyiraho amakamera zikirirwa mu mihanda zifotora amafoto yo gushyira kuri Google. Abasore bashinze Google bo basaga n'abadahangayikishijwe cyane n'izi manza, ahubwo bagakomeza gukora ibikorwa byo kwagura sosiyete yabo. Ku itariki ya 25 Mutarama mu 2006 Google yafunguye ku mugaragaro ishami ryayo mu Bushinwa. Pekin yahise isaba ko amapaje ya Google mu Gishinwa agomba kugenzurwa bikomeye n'inzego zibishinzwe mu Bushinwa. Google yarabyemeye. Iki gihe Google yari imaze gutangira gukorera ku isi hose. Mu rwego rwo kwagurira isoko no kurigumana, bemeye gukurikiza ibyo basabwaga n'ibihugu bakoreramo. Eric Smith niwe wari umuyobozi wa Google icyo gihe. C'est important que Google ni by'agaciro kuba Google ikorera ku isi hose kandi gakurikiza imico n'imigenzo yaho ikorera. Hari aho usanga amakuru amwe namwe atemewe n'imico n'imigenzo bimwe mu bihugu. Twahisemo rero gukurikiza ayo mahame n'imico gakondo. Et nous avons pris la décision de respecter ces lois et coutumes locales. Dore icyo amabwiriza y'Ubushinwa yatanze rero. Iyo wanditse ijambo Tiananmen muri Google y'Ifaransa, ubona ibifaru by'Abashinwa birimo kurasa ku banyeshuri bigaragambije Beijing mu 1989. Naho kuri Google y'Ishinwa, iyo wanditsemo ijambo Tiananmen, ubona amakarite postale meza cyane ariho inyubako yiswe Tiananmen. Abashinwa ntibashoboraga kwemera ko muri Google basobanura Tiananmen nk'iraswa ry'abanyeshuri ryakozwe na leta. Iyi ngingo yababaje cyane umuryango mpuzamahanga urengera uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch, maze urahaguruka kurwanya Google isanzwe ifite intego ya Don't Be Evil. Human Rights Watch yavugaga ko Google yemeye gukora ibisa no gupfobya abana b'abanyeshuri barasiwe Pekin kugira ngo ibone isoko mu Bushinwa. Bemeye kugenzurwa na leta y'Ubushinwa mu rwego rwo gutwara Microsoft isoko mu gihugu gituwe cyane ku isi. Abasore babiri bashinze Google ntago bigeze bagabanya intambwe kugeza n'ubu kuko bifuza gusimbuza Microsoft Google muri mudasobwa zanyu. Ushingiye ku rugendo rwakozwe ndetse n'ibiri gukorwa ubu, birasa naho iterambere rya Google uba ari bwo ritangiye. Nsoreje ikiganiro sobanukirwa cy'uyu munsi. Mugikurikira buri wa gatandatu isaa 7 z'amanywa
kuri Isango Star 91.5 ndi Ismael mwanafunzi.